Kiusalama, hofu ya raia ni kujiuliza, raia inajiuliza namna gani watachungwa kiusalama, namna gani watachungwa kiusalama. Pourquoi? Parce que wakati M23 ilifika hapa, unaona kama raia iko sawa Kitunga, iko sawa Kitunga, wakati mkubwa wala jeshi nyingine na kukia kuwatawala raia wana shua. Pourquoi? Parce que ilionekana kama serikali yetu ilishindwa. Lakini muda huu wenye raia iliishi hapa na M23, atuka raia ilikuwa shanza lala masikio baridi, haukuwa tena masase, haukuwa tena madesordre mingi mingi. Sasa hofu ya raia ni hiyo, hofu ya raia ni hiyo. Kama M23 ikitoka sasa, wanani watakuwa wachunga kiusalama? Wanani watakuwa wachunga kiusalama? Force gani itakuwa hapa? Sasa raia kuna jiuliza, eske tena ni wazalendo ndio watakuwa watawala? Paske raia nakumbuka mabaya yote wazalendo walifanya hapa Uvira wakati walikuwa hapa mbele M23 ifike. Alors ili ni woga, ikiwa wazalendo wanakuya ili itakuwa problem na wazalendo. Problem yao pia raia nyingi iko na ogopa kusema kama wanariske kuya na kulipisha kisasi. Pourquoi? Parce que unaona kama M23 walikuwa naita wa chef d'avenue wafanye mareunion nao wa de quartier na makushe mbalimbali ya population. Sasa wazalendo gisi hawana niveau ya kimasomo ya juu. Wazalendo walikuwa wanakamata ile wa chef d'avenue kwenda kufanya mareunion na M23, wanaikamata sawa wenyewe waisha jiunga ku movement ya M23, na ile ndio problème wote wengi wako naogopa. Parce que wakati M23 inaita mtu hangekatala. Pourquoi? Parce que wao ndio walikuwa wangali wanajere Uvira. Sasa M23 kienda, wengi wanaogopa kama atuka wazalendo watafanya représailles, na ile représailles na risque vraiment kuna kuprejudicia watu wengi hapa Uvira, ina risque kugusa watu wengi. Pourquoi? Parce que wazalendo ni watu wenye hawakwako wanaelewa vitu, watawaza kama kwenda mwenendo ya M23 manake ushajiunga kwa M23. Ile njoo hofu ya raia wengi wa Uvira. Raia yuko na besoin tu kama M23 na jiretire, hawezi katala, lakini ingefaa M23 sasa wakati na jiretire balete nyingine force yenye itaongoza raia kiusalama mzuri, yenye haitaleta madesordre, yenye haitaleta unyanyasi, yenye haitapiga masase. Lakini kwa gisi wangani na kumbukumbu za mbaya na wazalendo, raia haingependa wazalendo tena njoo warudie ndani ya mji huu. Kama ni maforce za ONU, tuko na confiance ku ONU taza jere raia mzuri, hakuna problem. Nibyo kuko kirakabaye ingabo za M23 zivuye muri Uvira nyuma yuko bari bamaze iminsi batangaje yuko bagiye kuva ahangaha muri Uvira. Ariko nanone nubwo bari bavanyemo ikiciro cya mbere cy'ingabo, hari hasigayemo izindi ngabo ziri ku rundi ruhande. Twabagezagaho amakuru, twababwiraga yuko M23 yanze kuva muri Uvira. Ariko nanone kuri iyi nshuro hongeye kugaragara video, ndetse ubwabo bakaba banabitangaje yuko bavuye ahangaha muri Uvira. Itsinda rya nyuma rero ryarahasigaye kugira ngo rikomeze gucunga umutekano, naryo rikaba ryari riri mu nzira rivamo muri Uvira. Uyu munsi wa none video zikaba zimaze kugera hanze zibishyigikira, ndetse nabo ubwabo bakaba babyivugiye. Ariko gusa ku rundi ruhande, itsinda rya wazalendo cyangwa abarwanyi ba wazalendo bararekereje, bategereje yuko ngo M23 ishiramo burundu maze bagahita binjira. Bameze nkaho barekerereje neza nka kwa kundi umukinnyi ajya gutera penalty abandi bamuri inyuma bategereje yuko igitego kivamo bagahita bongera bagasonga mu izamu. Za wazalendo nazo niko zimeze, zibundaraye mu misozi, zimeze nk'agaca kagiye gufata umushwi w'inkoko. Izi wazalendo zimaze iminsi n'ubundi binogwanogwa bivuga yuko izi wazalendo zifite umugambi wo kwinjira ahangaha muri Uvira, zigatangira gukora ibikorwa byazo cyangwa se zigasimbura M23. Ahangaha rero wakibaza uti ese ibi bintu biraza kugenda bite? Natwe nicyo kintu twibaza, amaherezo yabyo uko biri buze kuza kugenda. Ariko turahari kugira ngo tujye tubakurikirana akantu ku kandi
kandi tubagerere aho mutagira kugira ngo tubamenyeshe amakuru yose aba ari kubera hariya ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Gusa wowe icyo usabwa ni kimwe no gukora kuri subscribe, then tukajya dukomeza kubana mu bindi biganiro byose biba biri buze kuza ndetse no mu makuru tuba twabonye yose tukayakugezaho. Gusa nanone M23 uku kuva kwayo ahangaha muri Uvira birimo biranogwanogwa yuko ndetse n'abahanga barimo baravuga yuko ibingibi ngo ari imitwe ya M23 iri kujijisha ngo ko abasirikari bayo n'ubundi baba bagiye kuzaguma mpaka hariya, ndetse ngo n'abasirikari bandi bazaza badafite aho babogamiye nabwo M23 ikazaba ihari, ariko ikazaba ihari mu buryo bw'amayobera, mu buryo bw'urujijo, kuko ngo bashobora kuzakurikiranira hafi ng'intambwe y'abo basirikari bose, intambwe akanuku, kandi ngo bareba yuko batabangamira umutekano w'abaturage. Ngayo nguko rero izi wazarendo rero zitegereje hafi aho ngaho, zikaba ziryamye mu misozi imwe n'imwe ikikije Uvira ndetse no mu mazu agiye ari hirya no hino, ndetse no ku mipaka iri hano hafi na Uvira. Aba ba wazarendo rero bakaba baharekereje amakuru yose bari kugenda bakurura akantu ku kandi, intambwe yose M23 itera bareba yuko ishiramo umusirikare wa nyuma ahava bagahita binjira. Gusa nanone abaturage batuye aha muri Uvira bamaze kugaragaza yuko bari bamaze kongera kugira umutekano, bari bamaze kongera kuba basubira mu buzima busa naho butuje, ariko ngo bafite ikibazo cy'uko wazarendo bari bwongere bakagaruka ahangaha. Icyo bakomeza kugarukaho ni wazarendo ntago bikanga FARDC cyane cyangwa se ngo bikanga ingabo z'abarundi cyane, ahubwo bari kwikanga wazarendo n'ibikorwa byazo byose, dore ko iyo wazarendo ziteje umutekano mukeya byose yaba abarundi bibageraho ku basirikari babo ndetse na FARDC yabiraho hafi, byose wazarendo ikubitira hamwe ugasanga akavuyo karabaye. Gusa nanone dusimbuke ahandi muri za Rubero, M23 aho naho yatangiye kwataka ibitero bikomeye cyane, kuko ngo ifite gahunda ngo yo kwegera imbere igafata iyindi miji iri iruhande rwa Rubero ndetse n'utundi duce turi za Rubero, ndetse ngo ikerekeza no muri Butembo, naho ikaba yageraho ngo umujyi wa Butembo wose naho ikaba yawukontorora neza 5/5. Ngayo nguko rero uko niko byifashe ahanga ku mirongo y'imbere ku rugamba. Ndetse nanone nakubwira ko muri Masisi ibintu bisa naho biri kugenda bisubira ku murongo, kuko ibitero bisa naho biri kugenda bigabanuka ku ruhande rwa M23, ndetse na za wazarendo nazo zikaba zatangiye kugabanya ibitero, ariko nanone ntago agasasu kamwe cyangwa tubiri tubura kumvikana hafi aho ngaho, za wazarendo ziteye abaturage zigiye kwiba cyangwa se kugira ibindi bintu zangiza by'abaturage aho ngaho, na M23 ikaza gutabara. Uyu mugoroba rero ukuntu biraye byifashe ahangaha muri Poezero nuko mu masaha ya saa 11 igitero cyari kigabwe n'ubundi ku ngabo zatwirwaneho na M23 bari ahangaha muri iyi Poezero yamaze kuba yamburwa abarwanyi b'abarundi ndetse na FARDC na wazarendo n'abatanzania. Aha rero bakaba batari gushirayo, batari gushirwa, batongeye gutera ibindi bitero muri aka gace ka Poezero. Niyo masasu rero yumvikanaga cyari igitero cyari kigabwe ahangaha kuri Poezero. Ngayo nguko rero amakuru yo kuri uyu mugoroba, izo ni update nkeya cyane twagiye turebamo z'ingenzi kugira ngo tuzibagezeho. Gusa nanone ariko ntago nakibagirwa kubabwira yuko ibyavuye muri ya nama nababwiye kare bitaratangazwa kugeza na n'ubu ngubu turacyari gukurikirana, ntago turamenya amakuru yuko byagenze, ariko wenda bishobora kugeza ejo mu gitondo twabonye amakuru yose yuzuye. Reka rero mbashimire, mbifurize kugira umugoroba mwiza. Ciao ciao.